Urwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi. Igice cya mbere. Pawulo na Timoteyo imbata za Kristo Yesu, turabandikiye mwebwe abera bo muri Kristo Yesu b'i Filipi bose, hamwe n'abepiskopi n'abadiyakoni. Ubuntu bube muri mwe n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami Yesu Kristo. Urukundo Pawulo akunda Abafilipi. Nshima Imana yanjye iteka uko mbibutse, kandi uko mbasabiye mwese iteka ryose, mbasabira nezerewe, kuko mwafatanije nanjye umurimo wo kwamamaza ubutumwa bwiza, muhereye ku munsi wa mbere mukageza na n'ubu. Icyo nzi neza rwose ntashidikanya ni uko yatangiye umurimo mwiza muri mwe izawurangiza rwose kugeza ku munsi wa Yesu Kristo. Kandi birankwiriye ko mbatekereza nnyo mwese, kuko mu ngoyi zanjye no mu maka ngira kurwanira ubutumwa bwiza mpamya ko ari ubw'ukuri, mbahoza ku mutima nibuka ko musangiye nanjye ubuntu bw'Imana. Imana niyo ntanzeho umugabo yuko mbakumbura mwese mu mbabazi za Kristo Yesu. Kandi iki ni cyo mbasabira, ni ukugira ngo urukundo rwanyu rurusheho kugwiza ubwenge no kumenya kose, mubone uko murobanura ibinyuranye, kandi mubone uko muba bataryarya n'inyangamugayo kugeza ku munsi wa Kristo, mwuzuye imbuto zo gukiranuka ziheshwa na Yesu Kristo, kugira ngo Imana ishimwe kandi ihimbazwe. Bene data, ndashaka ko mumenya yuko ibyambayeho bitabereye ubutumwa bwiza inkomyi, ahubwo byabushyize imbere, kuko byamenyekanye mu basirikare barinda Kayisari bose no mu bandi bose yuko ari ku bwa Yesu naboshywe. Nuko ibyo bituma benshi bo muri bene data bari mu Mwami Yesu nabo biringizwa n'ingoyi zanjye, bakarushaho gutinyuka no kuvuga ijambo ry'Imana bashize amanga. Icyakora koko bamwe babwiriza ibya Kristo babitewe n'ishyari no kwirema ibice, naho abandi bakabivugishwa n'umutima ukunze. Abo babivugishijwe n'urukundo kuko bazi yuko nashyiriweho kurwanira ubutumwa bwiza, naho abandi bamamaza ibya Kristo babitewe no kwirema ibice babikorana umutima ubarega, bibwira ko bashobora kunyongerera umubabaro mu ngoyi zanjye. Mbese ibyo bitwaye iki? Ntacyo, kuko uko bimeze kose, ari mu buriganya cyangwa mu kuri, Kristo yamamazwa, kandi ibyo ndabyishimiye, kandi nzagumya kubyishimira, kuko nzi yuko amaherezo ibyo bizampindukira agakiza, munsabiye kandi mpawe umwuka wa Yesu Kristo, kuko negerezanye ibyiringiro yuko nazakorwa n'isoni z'ikintu cyose, ahubwo nzayangira ubushizi bw'amanga bwose buzatuma Kristo akomeza gukuzwa n'umubiri wanjye iteka ryose nk'uko bimeze ubu, nubwo nabaho cyangwa nubwo napfa. Erega ko ubwanjye kubaho ni Kristo, kandi gupfa kumbereye inyungu. Ariko rero niba kubaho mu mubiri ari cyo kizantera gukomeza kwera imbuto z'umurimo wanjye, sinzi icyo nahitamo. Meze mu rungabangabo, kuko nifuza kugenda ngo mbane na Kristo, kuko ari byo birushaho kumbera byiza cyane. Nyamara ku bwanyu ho kuguma mu mubiri nibyo binkwiriye. Nuko ubwo nizeye ibyo, nzi neza yuko nzaguma nkagumana namwe mwese, kugira ngo mujye imbere mwishimire kwizera, kandi kugira ngo muzarusheho kunyirata muri Kristo Yesu ubwo nzasubira kugaruka iwanyu. Pawulo abihanangiririza ngo bagire ubumwe bwa kivandimwe. Icyakora ingeso zanyu zimere nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo, kugira ngo ninza kubasura cyangwa nintaza, nzumva ibyanyu yuko mushikamye mu mwuka umwe muhuje umutima, kandi murwanira hamwe kubwo kwizera ubutumwa bwiza, mudakangwa n'ababishaho mu buryo bwose. Ubwo butwari bwo kudatinya kwanyu kuri bo ni ikimenyetso cyo kurimbuka kwabo, naho kuri mwe ni ikimenyetso cy'agakiza kanyu kava ku Mana, kuko mutahawe kwizera Kristo gusa, ahubwo mwahawe no kubabazwa kubwe, mufite kwa kurwana mwambonanaga, kandi ari nako mukinyumvana na n'ubu. Igice cya kabiri. Nuko niba hariho gukomezwa kuri muri Kristo, kandi niba hariho guhumurizwa kuzanwa n'urukundo, niba hariho no gusangira umwuka, niba hariho imbabazi n'impuhwe, musohoresha umunezero wanjye guhumuriza imitima mu rukundo, mwibwira kumwe muhuje imitima. Ntimukagire icyo mukorera kwirema ibice cyangwa kwifata uko mutari, ahubwo mwicishe bugufi mu mitima, umuntu wese yibwire ko mugenzi we amuruta. Umuntu wese muri mwe areke kwizirikana ubwe gusa, ahubwo azirikane n'abandi. Mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Uwo nubwo yabanje kugira akamero k'Imana, ntiyatekereje yuko guhwana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa, ahubwo yisiga ubusa, ajyana akamero k'umugaragu w'imbata, agira ishusho y'umuntu, kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu, yicisha bugufi, araganduka niyanga no gupfa, ndetse urupfu rwo ku musaraba. Nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane, ikamuha izina risumba ayandi mazina yose, kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu, ari ay'ibyo mu ijuru cyangwa ay'ibyo mu isi cyangwa ay'ibyo munsi y'isi, kandi indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari Uwiteka, ngo Imana Data wa twese ihimbazwe. Nuko abo nkunda, nk'uko iteka ryose mwajyaga mwumvira uretse igihe mpari gusa,
ahubwo cyane cyane n'ahari muba ariko musohoza agakiza kanyu mutinya, muhinda imishyitsi, kuko Imana ari ibatera gukunda no gukora ibyo yishimira. Mukore byose mutitotombana, mutagishanya impaka, kugira ngo mutabaho umugayo cyangwa uburyarya, mu abana b'Imana batagira inenge hagati y'ab'igihe kigoramye cy'ubugoryi, abo mubonekeramo nk'amatabaza mu isi. Mwerekane ijambo ry'ubugingo, kugira ngo mbone uko nzirata ku munsi wa Kristo, yuko ntirukiye ubusa kandi nkaba ntaruhijwe n'ubundi. Ariko nubwo amaraso yanjye yaba yo kumishwa ku gitambo cyo kwizera kwanyu ngo abituro, ibyo nabyishimira nkanezeranwa namwe mwese, aba ariko namwe mwishima, mwishimana nanjye. Pawulo atuma Timoteyo na Epafradito ku Bafilipi. Niringiye mu Mwami Yesu kuzabatumaho Timoteyo vuba, kugira ngo nanjye nshyitse umutima hamwe maze kumenya ibyanyu. Simfite undi duhuje umutima nkawe uzita ku byanyu by'ukuri, kuko bose basigaye bashaka ibyabo, badashaka ibya Yesu Kristo. Ariko muzi yuko wowe yagaragaye ko ari mwiza, ubwo yakoranaga nanjye umurimo wo kwamamaza ubutumwa bwiza nk'uko umwana akorana na se. Nuko niwe niringiye kuzamubatumaho uwo mwanya nimara kumenya ibyanjye, ariko niringiye Umwami Yesu yuko nanjye ubwanjye nzaza vuba. Icyakora nibwira yuko binkwiriye ko mbatumaho Epafradito, mwene data dufatanije umurimo n'ubusirikare. Niwe ntumwa yanyu, kandi niwe unkorera ibyo nkennye, kuko yabakumburaga mwese, agahagarikwa umutima nuko mwumvise yuko yarwaye. Kurwara koko yararwaye, ndetse yari agiye gupfa, ariko Imana iramubabarira. Nyamara si we wenyine, ahubwo nanjye yarambabariye, ngo nongerwaho undi mubabaro ko nsanganwe. Nicyo gituma mutumye mbikunze cyane, kugira ngo nimwongera kumubona muzishimane nanjye ngabanye umubabaro. Nuko rero mumwakire mu Mwami Yesu mwishimye, kandi abasa n'uwo mujye mububaha, kuko yagarukiye hafi yo gupfa kubw'umurimo wa Kristo. Niyita ku magara ye kugira ngo asohoze ibyasigaye byo kumfasha kwanyu. Igice cya 3. Imbuzi zerekeye intumwa z'ibinyoma. Ibisigaye bene data, mwishimire mu Mwami Yesu. Kubandikira ibyo nigeze kubandikira ubundi ntibindambira, kandi namwe bibagirira akamaro. Mwirinde zambwa, mwirinde inkozi z'ibibi, mwirinde n'abakeba gukeba kubi, kuko twebwe turi abakebwe gukebwa kwiza, abasenga mu buryo bw'umwuka w'Imana, tukishimira Kristo Yesu, nitwiringira iby'umubiri, nubwo njyeweho nabasha kubyiringira. Niba hari undi wese wibwira ko afite impamvu imutera kwiringira umubiri, njyeweho namurusha. Dore nakebwe ku munsi wa 8, ndi wo mu bwoko bw'Abisirayeli, ndi wo mu muryango wa Benyamini, ndi umuheburayo w'Abaheburayo, ndi umufarisayo ku by'amategeko. Ku by'ishyaka narenganyaga itorero, ku byo gukiranuka kuzanwa n'amategeko nari inyangamugayo. Guhomba iby'isi kubwo gutunga Kristo. Nyamara ibyari indamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo, ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo ku bw'ubutunzi butagira akagero, ari bwo kumenya Kristo Yesu. Ku bw'uwo nahombye ibyanjye byose, ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo, kandi mboneke ko ndi muri we, nafite gukiranuka kwanjye kuva mu mategeko, ahubwo mfite ukuzanwa no kwizera Kristo. Ariko gukiranuka kuva ku Mana guheshwa no kwizera, kugira ngo menye n'imbaraga zo kuzuka kwe no gufatanya imibabaro ye, no kujya nshushanywa no gupfa kwe, ngo ahari ngere ku muzuko w'abapfuye. Si uko maze guhabwa cyangwa ngo mbe maze gutunganwa rwose, ahubwo ndakurikira kugira ngo ahari mfate icyo Kristo yamfatiye. Bene data, sinibwira yuko maze kugifata, ariko kimwe cyo nibagirwa ibiri inyuma ngasingira ibiri imbere. Ndamaranira kugira aho dutanguranwa, ngo mpabwe ingorano zo guhamagara kw'Imana muri Kristo Yesu kwavuye mu ijuru. Nuko rero mwabatunganijwe mwese uko mungana mwe, namwe muba ariko muhuza uwo mutima, kandi niba hariho ikibatekereresha ukundi cyose, Imana izakibahishurira nacyo. Ariko rero ukuri dusohoyemo aba ariko dukurikiza. Abanzi b'umusaraba wa Kristo. Bene data, mugere ikirenge mu cyanjye muhuje imitima, kandi mwite ku bakurikiza ingeso zacu, izo mudufiteho icyitegererezo. Hariho benshi bagenda ukundi, abo nababwiye kenshi, nanone ndabababwira ndira yuko ari abanzi b'umusaraba wa Kristo. Amaherezo yabo ni ukurimbuka, Imana yabo ninda, biratana ibiteye isoni byabo, bahoza umutima ku by'isi.
naho twebweho iwacu ni mu ijuru, niho dutegereje umukiza akazava, ari we mwami Yesu Kristo, uzahindura uyu mubiri wo gucishwa bugufi kwacu akawushushanya n'umubiri w'ubwiza bwe, kuko afite imbaraga zo kumubashisha kwigandurira byose. Igice cya 4. Nuko rero bene data, abo nkunda kandi nkumbura, ibyishimo byanjye n'ikamba ryanjye, muhagarare mushikamye mu mwami Yesu, bakundwa banjye. Ndahugura Ewodiya, ndahugura na Sintike ngo bahurize imitima mu mwami Yesu. Kandi nawe wo dufatanije uwo murimo by'ukuri, ndakwinginze ujye ufasha abagore kuko bakoranaga nanjye, bakamfasha kurwanira ubutumwa bwiza, ubona Kilimente n'abandi bafatanyaga nanjye. Amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Mujye mwishimira mu mwami wacu iminsi yose. Yewe nongeye kubivuga nti mwishime. Ineza yanyu imenywe n'abantu bose, umwami wacu ari bugufi. Nimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana mubisabiye, mubyingingiye, mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose, ayo umuntu yamenya, azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Ibisigaye bene data, iby'ukuri byose, ibyo kubahwa byose, ibyo gukiranuka byose, ibiboneye byose, iby'igikundiro byose, n'ibishimwa byose, nihaba hariho ingeso nziza kandi hakabaho ishimwe, aba ari byo mwibwira. Ibyo nabigishije, ibyo nababwirije, ibyo mwanyumvanye, n'ibyo mwambonanye, aba ari byo mukora. Nibwo Imana itanga amahoro izabana namwe. Nishimiye cyane mu mwami wacu, kuko nanone nubwo byatinze mwongeye kunzirikana. Icyakora mwaranzirikanaga, ariko mwaburaga uburyo. Ibyo simbivugiye yuko nakenaga, kuko uko ndi kose nize kunyurwa n'ibyo mfite. Nzi gucishwa bugufi, nzi no kugira ibisaga. Naho naba ndi hose nuko naba ndi kose, nigishijwe uburyo bwo kwihanganira byose, ari uguhaga, ari ugusonza, ari ukugira ibisaga cyangwa gukena. Nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Ishimwe Pawulo ashimira Abafilipi. Ariko mwagize neza ubwo mwese mwafatanije imibabaro yanjye, kandi mwa Abafilipi mwe, namwe ubwanyu muzi yuko ubutumwa bwiza bugitangira kubwirizwa, ubwo navaga i Makedoniya, nta rindi torero ryafatanije nanjye mu byo gutanga no guhabwa, keretse mwebwe mwenyine. Ndetse n'i Tesalonike mwoherejeho ibyo kunkenura, si rimwe risa ahubwo ni kabiri. Nyamara burya si impano nshaka, ahubwo nshaka ko imbuto zongerwa kuri mwe. Dore mfite ibinkwiriye byose, ndetse mfite n'ibisaga. Ndahaza ubwo maze guhabwa na Epafrodito ibyo mwohereje, bimbereye nk'umubabwa uhumura neza, n'igitambo cyemewe gishimwa n'Imana. Kandi Imana yanjye izabamara ubukene bwanyu bwose, nk'uko ubutunzi bw'ubwiza bwayo buri muri Kristo Yesu. Icyubahiro kibi cy'Imana yacu, ariyo Data wa twese iteka ryose. Amen. Nimunahiriza abera bose bari muri Kristo Yesu. Bene data turi kumwe barabatashya. Abera bose barabatashya, ariko cyane cyane abo kwa Kayisari. Ubuntu bw'umwami Yesu Kristo bubane n'imitima yanyu.